ibihe byiza nshuti yatubeho neza nizere ko umerewe neza aho uherereye hose nkwifurije kugubwa neza nk'uko bisanzwe ni Jane Uwimana ugusuhuza kuri uyu wa mbere wo ku itariki ya 13 ukwezi n'ukwa kabiri umwaka wa 2023 tukaba rero tugiye kurebera hamwe uko iki cyumweru kizakugendekera twifashishije iby'ubumenyi bw'inyenyeri byitwa horoscope nk'uko bisanzwe turavanga indimi nuko byihanganira nukugira ngo nabumva ururimi rw'igifaransa nabo babashe kwiyumvira neza. Ikindi nongera kukwibutsa nuko ngewe ntabwo ndi umupfumu ariko hari abapfumu kandi babikora bifashishije nyine ubumenyi bw'inyenyeri n'abahanga. Nkurikije igihe maze mbikurikirana nabonye ibyinshi mu byo bavuga ariko bigenda bimera. Niba nawe ushidikanya ushobora kujya kuri internet ukareba ibijyanye na horoscope hanyuma ukaba wagira byinshi wungukaho kubijyanye n'ubwo bumenyi. Niba kandi hari icyo wifuza kutubwira ushobora kwandika muri comment ugatanga igitekerezo cyawe. Niba utarakora subscribe kuri tubeho neza uyu ni wo mwanya ni inkunga tugukeneyeho kandi nibyingira kamaro cyane. Ikindi kandi wibuke kuba wasangiza iki kiganiro inshuti zawe kugira ngo nazo zibashe kumenya nkuko bisanzwe rero duhere ku kimenyetso cya Bélier ku itariki 21 z'ukwezi kwa gatatu kugeza ku itariki 20 z'ukwezi kwa kane. Ambiance avec le transit de Mercure, planète du mental en Verseau, vont naître des idées originales, mais gare à votre esprit de contradiction. Ngo rwose muzagira ibitekerezo kamere bya bitekerezo mutafite handi mwakopeye ariko kandi ngo hari n'imitekerereze yo kwivuguruza iyo ngiyo muyitondera. Inama babagira il n'est pas toujours simple de savoir comment soutenir un ami qui est déprimé. Votre présence et votre écoute bienveillante suffisent amplement. Ngo ntago biba byoroshye kuba wagira inama umuntu w'inshuti yawe wubasiwe n'agahinda gakabije ariko kumuba hafi gusa no kumutega amatwi bwabyo birahagije kandi bizamugirira akamaro cyane. Dukomereze kuba afite ikimenyetso cya Toro nabavutse ku itariki ya 21 z'ukwezi kwa kane kugeza ku itariki 21 z'ukwezi kwa gatanu. Il y a de l'ambiguïté avec un proche. Vous aimeriez aller plus loin, or vous n'êtes pas sûr des intentions de l'autre. Attendez un peu. Ngo hari kidasobanutse ku muntu wawe wa hafi, we wifuzaga yuko bigera kure, ngo ariko ntabwo uzi neza icyo undi yifuza. Ngo ubwo rero ihangana ube utegereje. Inama bakugira, c'est bien d'être tenace, mais il ne faut pas confondre persévérance et entêtement. Faites alors preuve de souplesse dans vos discussions. Ngo ni byiza kuguma ku ntego yawe kutava kwizima, ngo ariko kandi uko kutava kwizima bishobora kuba atari byiza. Ushobora kuba ubyitiranya no kwihangana bitari ngombwa, ngo ahubwo mu biganiro byawe ujye ugerageza no gushyiramo imiyaga no kwiyoroshya kugira ngo ibintu bibashe kuba byagenda neza. Dukomereze kuba afite ikimenyetso cya Gémeaux nabavutse ku itariki 22 z'ukwezi kwa gatanu kugeza ku itariki 21 z'ukwezi kwa gatandatu. La semaine s'annonce enrichissante sur le plan intellectuel. D'une façon ou d'une autre, vous aurez l'occasion d'envisager les apprentissages intéressants. Ngo muri iki cyumweru rwose kubijyanye no kwiga ikintu gishya runaka bizabaho. Ni cyumweru cyiza cyane cyo kugira icyo umenya kandi nawe uzabona ko bizakugirira akamaro, uzabona ayo mahirwe. Inama bakugira, ne vous montrez pas trop crédule. Un supérieur ou un parent pourrait vous avoir des velléités d'en profiter. Ngo rwose ntabwo ari ngombwa yuko kwerekana yuko ufite amashagaga ukuntu, ahubwo utega amatwi umubyeyi cyangwa umuntu mukuru ushobora kuzakugira inama kandi y'ingirakamaro muri iki cyumweru. Dukomereze kuba afite ikimenyetso cya kanseri nabavuze ku itariki 22 z'ukwezi kwa gatandatu kugeza ku itariki 22 z'ukwezi kwa karindwi. Vénus, la planète de l'amour, vous envoie des influx chaleureux depuis des poissons. Un coup de cœur est possible pour certains.
ngo rwose uriya mugabane w'urukundo witwa Venus ngo ufite ukuntu uri kuboherereza ibimenyetso biturutse ku bantu bafite ikimenyetso cya Poisson. Ubwo rero ngo muri iki cyumweru ushobora gusanga hari ikizabamo cyagukora ku mutima. Inama bakugira, ne laissez pas vos peurs vous mener par le bout du nez, notamment dans le domaine financier. C'est anxiogène et contre-productif. Gardez la tête froide. Ngo ntuzatume rwose ubwoba bwawe bukuyobora muri iki cyumweru cyane cyane mu bijyanye n'amafaranga, ngo rwose bishobora gutuma utabasha kugira umusaruro ugeraho. Ahubwo rero gerageza kugira ubutwari, gerageza gutsinda ubwo bwoba. Reka dukomereze ku bafite ikimenyetso cya Lion. Abo nanjye ndimo nabavuze ku itariki 23 z'ukwezi kwa karindwi kugera ku itariki 23 z'ukwezi kwa munani. Si vous avez le moral dans les chaussettes et que vous vous sentez un peu seul, sachez que ça devrait s'améliorer à partir du 16e. Ngo rwose niba mwumva mutamerewe neza, uziko ariko numva merewe. Nyine hari ukuntu uba wumva morale, wumva nta kigenda, wumva ucitse intege, ngo ariko mumenye yuko atari ko bizahora. Guhera ku itariki ya 16 bishobora kuzagenda neza. Inama batugira, mettez votre orgueil de côté et confiez-vous à vos amis ou à vos proches. Le simple fait de parler et de vous sentir écouté vous sera bénéfique. Ngo rwose ushyire kwiyemera kwawe ku ruhande, kwihagararaho biveho, ugishe inama inshuti cyangwa se abavandimwe wa muntu wawe wa hafi, ngo kuba wamuvugisha no kuba wakumva yuko utezwa amatwi ubwabyo bizakugirira akamaro muri iki cyumweru. Dukomereze ku bafite ikimenyetso cya Vierge. Abo nabavutse ku itariki 24 z'ukwezi kwa munani kugeza ku itariki 22 z'ukwezi kwa 9. Vous pourriez tomber sous le charme d'une personne qui sera douce et gentille et tendre. Attention à ne pas mettre sur un pédestal. À ne pas la mettre. Ngo rwose mushobora kuzakunda umuntu uzaba afite ubwitonzi, ubugwaneza, abaguye neza cyane. Ariko kandi uwo muntu ntimuzamushyire hejuru cyane ngo nawe abibone cyane. Muzitonde, muzabyitondere. Inama babagira ikindi nuko ngo votre perfectionnisme et votre sens du détail sont des atouts dans vos activités, mais guère à vos relations. N'en demandez pas trop aux autres. Nubwo kuri wowe kuba ibintu byose byagenda neza, kuba wita kuri buri kantu gato kose ni ibintu byiza cyane kuri wowe, ariko kandi witonde kubo mufite icyo muhuriraho nk'inshuti zawe cyangwa nk'umukunzi wawe, ngo ntuwumve yuko nabo ariko bagomba kuba bameze. Reka dukomereze ku bafite ikimenyetso cya Balance. Nabavuze ku itariki 23 z'ukwezi kwa 9 kugeza ku itariki 22 z'ukwezi kwa 10. Certains d'entre vous, natifs du premier décan, recevront une proposition qui leur ouvrira des belles perspectives. Vous avez tout intérêt à l'accepter. Ngo muri iki cyumweru rwose cyane cyane abavutse mu matariki ya mbere, ubwo nukuvuga tariki 23 hafi cyane, ngo muri iki cyumweru hari abantu bazabazanira icyifuzo cyiza, ubwo ni nk'umushinga cyangwa ikindi gitekerezo mbese cyiza cyane, ngo rwose muzacyemere kuko ni igitekerezo kizabaha amahirwe menshi ari imbere. Iyindi nama, le temps est votre allié. Vous avez peut-être envie d'accélérer le rythme, mais cela ne se révélera pas être une bonne stratégie. Ngo igihe niwo mufatanyabikorwa wa mbere ufite, ngo nubwo uzaba wifuza kwihutisha ibintu cyane ntabwo ari ngombwa, bishobora kutaba byiza. Icyiza nuko wareka ibintu bikagenda uko byakagiye mu gihe cyabyo. Reka dukomereze ku bafite ikimenyetso cya Scorpio. Nabavuze ku itariki 23 z'ukwezi kwa 10 kugeza ku itariki 22 z'ukwezi kwa 11. Votre vie personnelle ne semble pas vous satisfaire depuis quelques jours, à moins que des travaux ne perturbent votre tranquillité. Ngo ubuzima bwanyu bwite ntago rwose buri kugenda neza, kandi ibyo ntabwo ari muri iki cyumweru gusa, bimaze n'iminsi gusa. Ngo ushobora gusanga hari wenda nk'imirimo runaka ishobora gutuma hari igihinduka.
Inama bakugira, quand le quotidien devient pesant, la meilleure façon de l'alléger, c'est de se changer des idées à travers un loisir ou une activité créative. Ngo burya iyo ubuzima bwa buri munsi butangiye kuba kumva bukuremereye wumva burambiwe, ngo uburyo bwiza bwo kuba wabworoshya kandi bukagenda neza no kuba washaka igikorwa gishya cyangwa se bya bintu bigushimishije ukaba ari byo waba uhaye umwanya muri iyi minsi. Reka dukomereze ku bafite ikimenyetso cya Sagittaire. Abo ni abavutse ku itariki 23 z'ukwezi kwa 11 kugeza ku itariki 21 z'ukwezi kwa 12. Il faudra vous méfier des apparences car elles seront particulièrement trompeuses. N'accordez aucun crédit aux beaux parleurs. Ngo ntuzishinga uko ibintu bibona. Abantu bafite amagambo, abantu bafite utugambo dusize umunyu muri iki cyumweru ntuzabizere rwose kuko bashobora kuzaba ari ibintu ari abatekamitwe, reka bari iryo jambo nakoresha. Inama bakugira, tout s'enchaînera très vite dans votre tête au point que les autres auront du mal à vous suivre. Ne les blâmez pas, c'est à vous de vous adapter. Ngo uzagira ibitekerezo byihuta cyane mu mutwe wawe ku buryo abandi bizabagora kuba bakurikira ibyo bitekerezo byawe. Rero ntuzabacira urubanza, ahubwo wowe uzibuke yuko nubwo ufite ibitekerezo byinshi mu mutwe ariko abandi ntago ariko bagomba kubyumva, ahubwo wowe ugerageze kujyana nabo buhoro buhoro. Dukomereze ku bafite ikimenyetso cya Capricorne, nabo nabavutse ku itariki 22 z'ukwezi kwa 12 kugeza ku itariki 20 z'ukwezi kwa mbere. Vous risquez de ne pas vous sentir très en sécurité, que ce soit sur le plan matériel ou affectif. Il n'y a que vous qui puissiez vous rassurer. Ngo rwose muri iki cyumweru uzaba wumva udafite umutekano, uzaba wumva udatunganiwe cyane cyane ku bijyanye n'ibintu n'imitungo runaka ndetse no ku bijyanye no gukundwa, ariko kandi ngo ni wowe ubwawe wenyine ushobora kwiha umutuzo no kwihumuriza. Inama, ne cherchez pas à avoir systématiquement le dernier mot dans vos discussions. Cela ne fait que engager vos interlocuteurs. Kagase vos interlocuteurs. Ngo rwose ntuzashake kuba ari wowe ugira ijambo rya nyuma mu biganiro mu bo muzamuganira, kubera ko bishobora kuba byabangamira cyane byabuza amahoro abo muzaba muganira. Reka tugere ku bafite ikimenyetso cya Verseau. Abana bavutse ku itariki 21 z'ukwezi kwa mbere kugeza ku itariki 18 z'ukwezi kwa kabiri. Mercure est entré dans votre signe le 11. Vous allez avoir 1000 idées par minute. Il faudra donc séparer le bon grain de l'ivraie. Ngo muri iki cyumweru muzaba mufite ibitekerezo byinshi cyane bizaza mu mutwe, ariko kandi ni ngombwa kugerageza gutuza kugira ngo ubashe kumenya ngo ese igitekerezo kibi ni ikihe, igitekerezo cyiza mfite ni ikihe. Inama bakugira, arrêtez de vous poser des limites qui n'existent que dans votre tête. Il n'y a qu'en tentant des expériences que vous saurez ngo mugerageze muhagarike kwishyiriraho inzitizi kuko ziri mu mutwe wanyu. Ngo burya nugerageza ikintu nibwo uzamenya, nutakigerageza ntabwo uzamenya. Reka tugere ku bafite ikimenyetso cya Poisson, hari nabo dusorezaho nabavutse ku itariki 19 z'ukwezi kwa kabiri kugeza ku itariki 20 z'ukwezi kwa gatatu. Vous aurez besoin de vous prouver que vous plaisez. Vous passerez donc votre temps à séduire et ça fonctionnera bien. Ngo muri iki cyumweru ukeneye kwiyumvisha yuko nawe washimisha, ko nawe wakundwa. Niyo mpamvu uzasanga igihe cyose uri mu kureshya, uri kugerageza kudraga, uri kugerageza gutereta hirya no hino, ariko kandi ngo bizanakundada, bizanacamo. Ubwo rero wa mugani uzanabigerageze nta kibazo. Inama, veillez à ne pas faire des promesses que vous ne pourrez pas honorer. Mieux vaut dire non à quelqu'un plutôt que risquer de le décevoir. Ngo gusa wirinde kuzemera ibintu utazashobora gusezeranya umuntu ikintu kandi uzi yuko utazagishobora. Ibyiza nuko wamuhakanira aho kugira ngo azakunyuzemo ijisho nyuma muri cya gihe wemeye ikintu ntugishobore. Nyemera ngusezere mwifurize gukomeza kugira icyumweru cyiza, nshuti yatubeho neza rwose, uzagubwe neza. Abo twabwiye yuko bishobora kutazabagendera neza ntabwo ariko bimera, buri gihe ushobora no guharanira kuba byakugendekera neza kandi bigakunda, kuko byose bavuga ngo ni mu mutwe hose niho bibera rwose. Ntugendere ku kuba ibintu bitameze neza ngo wumve ko ariko bizahora. Wibuke kuba wagira icyo uvuga niba hari icyo wifuza kuri iki kiganiro
kiganiro wibuke kuba wagisangiza inshuti zawe hanyuma unakore subscribe kuko biradufasha cyane niyo nkunga ikomeye tugutegerejeho hanyuma tuzongera tukugezeho uko icyumweru kizakugendekera nanone kuwa mbere utaha mu masaha ya mu gitondo rwose iki kiganiro kiba cyamaze kugera kuri YouTube ubwo rero ntugacikwe ngaho komeza ugire ibihe byiza